Icyuki mutima yawe bebe mu maribori humura, ikorere, ikorere, humura sha. Ye baba we, reka ngukorere, reka ngukorere. Urambaza iki? Mw'iri shyamba wenyine? Oya, reka ngukorere, reka ngo umwana mwiza nkawe, dore dore wabaye, reka ngukorere ubundi icyuki. Oya, humura, urikorera bijyana hari, urikorera ubijyana. Mbese bundi Hehe? uranshaka Umva iki? nkubwire, ibi bintu ndabigutwaza, uri mwiza, amaribori, intege n'ibyano, mbega mwe! Ye waba we, humura, humura, umwana mwiza. Ni ikindi cya kabiri wizeye kuri po po po. Aha, Uri ariko tayari? Noneho Uri tayari? Yes, bobo. Namaze kwitegura, wowe ntugire ikibazo. Uyu munsi nijya uri bugura akantu, ntareba Imana. Narindi mu rugo, ndiho mutu. Bana, nta kibazo kabisa. Reka nkubwize ukuri, ntabwo nari nkuzi ko kadomo, ntabwo nari nzi ko burya nawe umuhatari. Ago bana, banza ufashe gutya. Urumva nankubona. Njyewe reka nkubwire, njyewe kadomo. Nta nubwo abantu bose babizi, wallahi bari bazi ko wa murara mubi, ariko sha, uriya musista wawe ntabwo nzagutenguha pe, ntabwo nzagutenguha. Wumve, icyo ntari kwemera cyo ni uko sha, sinzi ko utazabiza no mu rugo, naho utazaza ibikoresho utazabimara iwanjye. Sinaguhera kerete. Yego. Nturi gukoropa. Yego, n'umweyo cya kiroso kirakora neza fresh. Warabibonye. Ikibabaje Uramenye ntuzagire ikintu zo gutwara. Ariko uretse wivuga ngo ni kwa mushiki wawe, ariko mushiki wawe twari nzamufata turimo. neza. Bavuga yuko ndi boss, ariko banza urebe icyangombwa. Bemeye. Banza wumve. Iyi nkweto wawe itarayanuye, nagira mbimenye ibyanyu. Mbese uyu mupira ugura angahe? Ko numiwe. Arya akajaketi. Ntiwise warize? Cyane, weze nubizi. Hano handitseho ngo iki? Aha, master. Master. Wagiye nemeye, ntacyo narenza. Noneho njya kuva Ntacyo narenza. Aba yaramukabaye. Yego. Baba ndi kadomori, ni umukire, ni umukire. Njyewe iki cyangwe cyanjye do no guhera kuri suza. Wa mukandara ni n'uruhu, wallahi. Umukandara ni uwo ama aba mafa. Urumva uyu mukandara uzi ahantu ukorerwa hano mu nganda z'akarere ka Muhanga. Niho hantu nagiye kuwugurira, hariya handi bitaga ijuma, hariya hejuru bubatse inganda. Noneho rero kakubwira, banza usome hariho. Cyakoza icyo nabwira cyo, nibwo bwa mbere mbonye umuntu uranga mushiki we, ahubwo abandi baba bakomeyeho, babaryamyeho, ariko nawe nzashyira menye imibare mfite sha, nzashyira nyimenye kuko gusa ko sinzagutenguha pe. Ntuzamutenguha. Sinzamutenguha kandi nawe nzagutenguha. Icyo mama wawe nizeye ko abigomba no kubyumva. Mfite umukecuru Amafaranga w'iji. turafite, urumva ntiwabonye ya mashyamba yose ko twayagurishije? Mwagurishijemo Uretse ibintu gato, by'agaciro. iki kintu werekane wambaye. Oya, nayo ave, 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 oya, siga sinyona we ngo uzantenguha. Yego, ubundi iyo umaze kugira, dore ureba burya. Sha, niyo mpamvu uri umukire kabisa. Pick up yewe, nzaguha mushiki wanjye. Mushiki wanjye yaganiriye na masenge. Naza aryame mu birombe hariya. Arajya muri akontorore ibuye birombe. ry'agaciro. Ariko nawe none nguha 500, nisangamo 500 nzaguha nyoko, sibyo? Kirazira. Mushiki wanjye noneho nawe Kadomori, kirazira. nimuguhereza. Kadomori. Namukubwiye, uramuzi, sibyo? Nguha 500, nisangamo 500 nzaguha nyoko, sibyo? Kirazira. Mushiki wanjye noneho nawe Kadomori, kirazira. nimuguhereza. Kadomori. Namukubwiye, uramuzi, sibyo? Yari None se muramu wanjye noneho icyo niba nakubwira cyo, icyo nzi cyo ndamwizeye, yaganiriye Umva, na reka Yisenge, tugende, reka aragitose. dutandukane, reka tugandane. Noneho sibyo, uretse utagamaramo nawe rero, sibyo? Yes. Uzamukubita aragitosa ntibindeba. Yego, ibyo ntibyo ntibigutera Ahasigaye ikibazo. noneho reka dusezerane nawe ngende. Umva. Hajya ngo wari uvuye kwa nyogokuru wawe. Yambuye kwa mukecuru, nsubiraho ubwo hari binarangije. Naguherekeje. Sha, wangejeje na kure, noneho wakira, nuko bimeze, fata akamoto. Moto? Ye, fate moto, ega muramu wawe ari muramu wawe, ubone ko nta kibazo. Umukwe n'uyu nguyu. Kabisa, ariko zihagaye, hagarara, hagarara. Umukwe n'uyu nguyu. Kadomo, ubwo ntabwo Ureke, uzagutenguha kandi hari icyo wakoze bita cyane. umukwe, hakaba n'icyo bita agakwe. Oya, Nushaka nta kibazo. uzamutera inda akiri no mu rugo, nzamuguha, azaba ari inda y'umugabo, ntabwo azaba ari inda y'akagabo. Nta kibazo. Sawa, noneho harya ngo kwa nyogokuru wawe ni hehe? Ni hano hepfo, mu turanaturanye, ni hafi, nta kibazo rwose, n'iki kibazo. Hano ugeze hasi mu karusange? Hano hasi rwose. Uzi ko duturanye? Nta kibazo, dusubire. Hari ibintu ndimo turareba, ndashaka kureba ko namukuraho. Hari n'ahantu hashobora kuba harapfuye amabuye naho. Ubwo rero turi kumwe. Sawa sawa. Gahunda niyo, gahunda niyo. Imigwegwe yarabuze, hari imigwegwe ntibikora neza. Njyane ibi ngibi ndebe ko ari ikintu biri buze kumva. Icyo ki mutima yawe bebe mu maribori humura, ikorere, ikorere, humura sha. Ye baba we, reka ngukorere, reka ngukorere. Urambaza iki? Mw'iri shyamba wenyine? Oya, reka ngukorere, reka umwana mwiza nkawe, dore dore wabaye, reka ngukorere ubundi. Icyuki, oya, humura, urikorera bijyana hari, urikorera ubijyana. Ese bundi Hehe? uranshaka Umva iki? nkubwire, ibi bintu ndabigutwaza, uri mwiza, amaribori, intege n'ibyano, mbega mwe! Yewe waba we, humura, humura, umwana mwiza nkawe mu ishyamba wenyine, ntukagira ikibazo. Urumva nanyweye agacupa, nari ndimo ntembera, ndimo ndebera ishyamba, ariko ndagutwaza, ariko humura. Noneho rero umva se nkubwire, wandetse, iyo umuntu uranshaka iki? Ariko se ntacyo ngutwara Urambaza iki? uretse Waretse. Umva nkubwire, ariko umva, umva Uranshaka nkubwire. iki? Noneho urumva Uranshaka nta iki kibazo wa cyane, mugabo nta we? kibazo, urumva nta kibazo na gito, ahubwo ni uko nkubwire, ariko Bundi uranshaka iki? njyewe ni uko njyewe Wandetse wa.